ubwongo bwe akaba yinaze muri cya cyumba ngo nako mu bakurambere inyuma ya rido bamutagiri bariya bisa bakurambere bakaba banze ngo ryaturu bakaryanga amara kuryanga bavuga ngo ni makeye ubwo akagaruka amubwira ati abakurambere bayanze wa muntu akaba ati ntayandi mfite igihe kivuga ngo ntayandi mfite tabakurambere bayanze ubwo ngubwo bakarekura ka kanyamasyo kakaza naya nzoka ikaza umuntu yabona kanyamasyo n'inzoka akikanga ati ntureba abakurambere batangiye kukwereka kuri kubeshya wa muntu rero akaba rekuye andi mafaranga noneho akaba bahaye andi bakayafata bakayazinga mu dupapuro bagasubira nyine mu bakurambere kwa mutajiri bakongera bakayazinga mu gapapuro gasa nako wayabahayemo bakakubwira ati hindukira ureba aho waje uturuka ukamutera umugongo ubwo ngubwo ariko harya muri cya cyumba cya mutajiri cy'abakurambere babacana amabuji bakubita ibintu mwabonye n'inzogera hariya tubasuhuze tubifuriza ibihe byiza nshuti bakunzi b'Ibigwi TV mwemara natwe makuru akomeye bari barana n'umutekano ubutabera politique na diplomasi nitwa Jerome Munyentwari utuvugana dukubutse nanone ku rwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB umuvugizi wa RIB amaze kutwereka mu byukuri abagabo batatu bakekwaho ibyaha bitandukanye ariko byose bifatiye ku kwihesha ikintu cyundi hakoreshejwe uburiganya bari mu kiciro cy'abavuzi gakondo ubuvuzi gakondo ariko bwinjira mu cyo bita gupfumura ubupfumu n'abagabo harimo umwe w'umunyamahanga muri ukomoka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bafatiwe mu karere ka Kamonyi uburyo bakoramo ibi bintu birimo ukumvamo ikintu cyitekamutwe ikintu cyo kukina abantu mu mutwe niba koko ibyo byaha bakurikiranyweho ari ukuri biramutse bibahamye iby'amategeko ateganya byagarutsweho n'umuvugizi wa RIB Dr. Murangira Bitsiri ariko n'uburyo buhambaye burimo ubutekamutwe ku buryo wumva ko biri ku rwego rwo hejuru twabashoboye kutwerekamo utuntu dutandukanye kandi dutse ubwo baduhutwa inyamaswa twabonyemo imbeba twabonye mo ibikoko bitandukanye harimo impu cyangwa se urutirigongo rwa za crocodile cyangwa se ingona twabonyemo inyoni zitandukanye myaboneka harimo n'uducuma ndetse n'utundi tuntu tubona ko ari utwa kinyarwanda ariko byose cyo bihurizaho n'uguteka mutwe niba rero ibi byaha bakurikiranyweho bizabahaba ubwo bazaharwa n'amategeko kugeza ubutwebwe ntabwo tubacira urubanza ariko barakekwaho ibyaha nk'ibingi bireka tubareke mukurikira ikiganiro giranye na Murangira Bitsiri Dr. umuvugizi wa RIB twe turi Ibigwi TV makuru akomeye ari barana n'umutekano ubutabera politique na diplomasi urwara indwara zishingiye ku muvuduko w'amaraso hypertension wikanga yuko ari ibyandujwe cyangwa ibyanduye cyangwa ukunda kugira ibibazo byo munda bidasobanutse urwara amibe cyangwa ugira ububabare munda ushingiye ku moko y'inzoka zitandukanye ugira ibibazo by'impyiko diabete cyangwa igifu cyarakurembeje Hari abaganga biteguye kugufasha mu kigo cyitwa African Healing Help. Abangaba bafite inkomoko muri Tanzania bagakorera no mu Rwanda. Bazwi cyane mu kuvura bakoresheje ibimera. Inkomoko y'izina Healing Help. Africa Healing Help na abahanga muri izi ndwara bafasha abagore bakunda kugira za infection mu myanya yabo yibanga. Uretse nibi kandi nabajyanama bazobera iby'ubuzima. Niba hari bitagenda neza mu mubiri wawe bagane. Muzagirana ikiganiro gishobora guhindura ubuzima bwawe. Bakorera muri East Africa yose kandi aho waburi hose ku isi bakugezaho umuti mu kanya nka ko guhumbya bahamagare kuri 0788 83 26 68 ngira ngo ejo ubwo twari turi hano mu gikorwa gisa nk'iki ngiki aho twerekanaga abantu bakurikiranyweho ibyaha byo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya bizwi nka iscroquerie biriya twaberekaga bwari uburyo bumwe navuga bukoreshwa n'aba bantu bihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya ngira ngo ejo mwabonaga ko mu buryo bumwe bakoreshaga ari buriya bwo ku gutera ikibazo imodoka bakagikemura barangiza bakishyurwa uburyo bw'uyu munsi rero ubwo buratandukanye
bushingiye ku byo bita ubupfumu cyangwa ubuvuzi gakondo ndetse turaza no kubabwira kubifashisha ubuhanuzi bw'ibinyoma nabo bakihesha ikintu cyundi yo vuga kwihesha ikintu cyundi tuba tuvuga kwihesha amafaranga ibi ni ibikorwa rero usanga bya biri kugenda bikura ni ibikorwa akenshi biba mu gihugu mu bihugu aho inzego z'umutekano ziba zizewe inzego zirwanya ibyaha ziba ziri maso ubwo bakava mu byo bita violent crime cyangwa ibiko bya byaha bikoresheje kiboko bakajya muri ibi byo kwihesha ikintu cyundi hakoreshejwe uburiganya amayeri bizwi mu ndimi zo hanze nka escroquerie rero ni ibihugu biri gutera imbere bifite inzego z'umutekano zirwanya ibyaha ku buryo buri hejuru abantu nibo usanga kenshi bava muri violent crime bajya mu byo bita white collar crimes white collar crimes ni ibyaha mbega bizwi hanze nk'abeskoro aho umuntu akubeshya ikintu akakwizeza ikintu runaka cyangwa se akagukangisha ikintu runaka kugira ngo umuhe amafaranga muri mu rwego rero rwo kugira ngo dukumire ndetse tugire ubutumwa dutanga abantu bamwe bareke kuba bajya bakwishora muri ibi byaha ndetse n'abatekerezaga kuba babijyamo babireke no kuburira abantu ko ubu ari uguteka mutwe butuma amafaranga yabo bayarya bakayatwara ku busa ndetse bikagira ingaruka aba bantu mwababonye murabona nibikorwa bimwe bafite ngo ibintu bifashishaga urabonamo impuzi nyamaswa urabonamo ibintu bitandukanye ziriya biriya nini ibyaha byo kwica inyamaswa ibyaha bite ni byaha bibangamiye ibidukikije aba bantu rero bakoresha uburyo bwinshi harabo babeshya ko ibyibwe bari mu bigaruze umuntu akajyayo babafite abakomisiyoneri babahuza na bariya bantu ngo wibwe ngo bariya bantu ukabaha amafaranga bakabigaruza urwaye indwara zitandukanye bavuga ngo bakamuha umuti bakamuvura aba biyita ngo nabavuzi bagakondo cyangwa se abapfumu bavura ngo indwara zitandukanye zimwe ngo zananiranye aba rero ko ari batatu hari uwitwa Kayitare Joseph buriya afite imyaka 44 niwe uvuga ko ari umuganga gakondo no mupfumu wavuraga abantu hari Mutajiri Kikara Innocent ufite ubwenegihugu bwa Congo Republika ya Demokarasi ya Congo akaba ariwe wazanye inzoka nari nibagiye kubabwira hari mu bintu bafatanywe hari inzoka nzima n'akanyamasyo kazima ibyo ngibyo ntabwo twaye kubizana hano twabijyanye muri RDB kugira ngo bizasubizwe muri parike turaza kubabwira na byo uburyo babikoreshaga ni inzoka ya cobra nini turaza kubereka amashusho yayo n'akanyamasyo kazima iyo nzoka bayikuye kwijwe ngo muri Kongo niko batubwira n'akanyamasyo izimpu nazo bavuga ko hari umuntu uziba aba rero bose uko ari batatu hari Kayitare Joseph Mutajiri Kikara Innocent na Mazimpaka Bernard bose bafatanya mu gikorwa kimwe cyo kugira ngo bagire uwo babeshya bishingikirije ibikorwa by'ubupfumu n'uburaguzi hanyuma bakamutwara amafaranga turaza kubaha ingero z'ibyo z'amafaranga bagiye batwara bakabakurikiranwaho ibyaha bitandatu icya mbere gutunga guhererekanya kugurisha kugura cyangwa gukoresha inyamaswa yo mu gasozi gushimuta gukomeretsa gutwara kubuza amahwemo cyangwa korora inyamaswa zo mu gasozi gukura inyamaswa mu ndiri kamere yayo kuyigirira nabi cyangwa kuyizerereza bari abantu birirwaga bazerereza utwo tunyamasyo
kwa nyamasyo niyo nzoka buriya bagiraga ibikorwa bakorwa bakora baba babona bagiye gutahurwa bakava hamwe bakajya handi nabyo turaye basobanura icyaha cya kane rero bakurikiranweho no gushyiraho umutwe w'abagizi banabi cyangwa kujyamo gutunga ikintu gikomoka ku binyabuzima ndangasano by'ibinyabuzima byashyizwe ku rutonde hakaza n'icyaha cya gatandatu cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya ibi byaha kwari bitandatu bihanwa ni nibihano bitandukanye icyaha gihanishwa igihano gito gihanishwa kuva ku myaka 2 kugera ni hazabu iri hagati ya miliyoni 3 kugera kuri 5 icyaha gihanishwa igihano kiremereye gihanishwa igihano kigera ku myaka 10 ndetse akiyongeraho ni hazabu y'amafaranga hagati ya miliyoni 5 miliyoni 10 ubu rero bakaba bafugiye kuri station yari buya Nyamirambo ni ya Nyarugenge iperereza rikaba rikomeje dosiye bikazashyikirizwa ubushinjacyaha mu gihe cyagenwe n'itegeko bakaba barafashwe tariki 2 z'uku kwezi kwa 4 muri uyu mwaka bafatiwe mu karere ka Kamonyi murenge wa Runda muri Ruyenzi nyuma muri ibi bikorwa bakora babanje kujya bakorera Gikondo kuko si ubwa mbere bakurikiranyweho ibyaha nk'ibi ngibi bahereye Gikondo babona ko abantu batangiye kubatahura bari mu kabajya gatenga bavayo bagiye bafatiwe hariya za Kamonyi nk'uko nawe maze kubivuga bo iyo bimuka bavuga ko ngo bimuye laboratoire iriya niyo laboratoire babavuga aba bantu rero bagira abakomisiyoneri abakomisiyoneri abashaka abantu bahuye n'ibyo bibazo abafite ibibazo bitandukanye ngo bibwe barwaye indwara abashaka abagabo ibintu byose utabona kusobanura abashaka ubukire barashaka insinzi y'inyatsi ni ibintu byinshi ngo kujya curuza kunguka cyane rero bafatiwe mu bikorwa byo kugaruza ngo ibyibwe hari icyumba bari barise ibabyita ngo ni laboratoire iyi laboratoire yabo rero ugiyeyo abagana bamwinjiza muri laboratoire ni laboratoire ibitatsemo ibi bintu mwabonye izi impu zitandukanye z'inyamaswa zitandukanye na biriya mubona ngo ni imiti ya Kinyarwanda harimo ibimene by'ibibindi urujyo muri ako muri icyo cyumba rero baba bashyizemo n'akariya kantu k'akarugu uko baba barayubatse inyuma ya kiriya kirugu haba hari rido yicayemo ngo bitwa ngo bakurambere ariko haba hicayemo mutajiri na Mazimpaka Bernard uri kuri front line nk'umuganga muri ya Kayitare ubwo ni ubuvugana n'umukiriya waje abagana nyuma ya rido haba hari mutajiri na Mazimpaka Bernard ngo nabakurambere buriya nuko mutajiri mutamuvugishije ikinyarwanda cye ntabwo ari bavuga rero bagasubiza mu majwi nyine ya ndakanganye ikinyarwanda gipfuye urabyumva umuntu bakamutigisa mafaranga bakayamukuramo iyo umuntu akinjira bamusaba gukuramo imyenda yo hejuru telefone ugashyira iruhande ubwo hari icyo babikeka bakamusaba amafaranga bumvikanye mbere urumva abakomisiyoneri bamuhuje bamuhaye na telefone bakamusaba bakamubwira ati rero bwa mbere uzaze bitwaje amafaranga 35,000 n'igiceri cy'ijana tubyo n'igiceri cy'ijana ngo ayo mafaranga niyo iyo maze kwinjira bayajyana ngo kuyaha abakurambere abakurambere mwabumvise abariho mutajiri na mugenzi we barangiza ariko mbere yuko bajyayo barabanza bakamubaza uwo wabagana bamubaza ibibazo byinshi
bijyanye no kumenya niba afite umutungo. Ukora iki? Utunze iki? Umugore wawe akora iki? Atunze iki? Abana bawe bigana hehe? Yamara kubona ko upimyeho icyo umugore akora, umugabo icyo akora, abana aho biga, ahita avuga ati uyu muntu afite moye, afite amafaranga. Ubwo ngubwo akaba yinaze muri cya cyumba ngo nako mu bakurambere inyuma ya rido bamutajiri bariya bisa bakurambere bakaba banze ngo ryaturu bakaryanga. Amara kuryanga bavuga ngo ni makeya. Ubwo akagaruka bamubwira ati abakurambere bayanze. Wa muntu akaba ati nta yandi mfite. Igihe kivuga ngo nta yandi mfite tabakurambere bayanze. Ubwo ngubwo bakarekura ka kanyamasyo kakaza na ya nzoka ikaza. Umuntu yabona akanyamasyo n'inzoka akikanga ati ntureba abakurambere batangiye kukwereka kuri kubeshya. Wa muntu rero akabarekuye andi mafaranga, noneho akababahaye andi bakayafata bakayazinga mu dupapuro bagasubira nyine mu bakurambere kwa mutajiri bakongera bakayazinga mu gapapuro gasa nako wayabahayemo bakakubwira ati hindukira ureba aho waje uturuka ukamutera umugongo. Ubwo ngubwo ariko harya muri cya cyumba cya mutajiri cy'abakurambere baba bacana amabuji bakubita ibintu mwabonye n'inzogera hariya bavuga bukirenda mwebwe mwagezeyo. Ntabwo nagezeyo. Ndababwira ubuhamya bw'abavuyeyo kandi si na ngombwa ko ibintu byose umuntu abisubiza nabisubiramo. Hari igihe ushobora kuba uri kwamamaza ibikorwa nk'ibi ngibi bitari byo. Hanyuma ubwo uwo muntu muze kumfasha, muze kubaza ibibazo nyuma kugira ngo mbanze mbahe details. Hanyuma ubwo uwo mutajiri uri mu cyumba cy'abakurambere babatera amabuji batsa bavuza inzogera kakanyamasyo kaje ya nzoka yaje, umuntu yagize ubwoba yongereye amafaranga. Amara kongera amafaranga ubwo ngubwo nibwo bamuhindukije amafaranga mazima yabahaye bayafunze mu gapapuro kamwe bakazana kandi gapapuro gasa na kakandi bakamubwira ati hindukira urebe aho waje uturuka. Ubwo bakaba bacanye umuriro kuri biriya bijyo bakavuga ngo aya mafaranga bagiye kuyatwika, bagatwika bya bipapuro bindi bazinze bakamubwira amagambo basubiramo bicara bahaguruka bagira bate bamumenaho amazi yarangiza kagapapuro kashya bakamubwira ati funga amaso, bakamufunga igitambaro bakangira kumufungura bakamwereka ya mafaranga ati dore uko twayatwitse uyareba uko agarutse niko bakurambere bavuze ngo nayawe aragarushwe. Ubwo umuntu akavaho yizeye ko agarujwe ubwo agatanga andi bita y'insinzi imifuragiro baba bafite amazina menshi utamenye. Yangiza akambwira ati genda utegereze igihe cy'iminsi ingahe amasaha cyangwa yajya kugera mu rugo amafaranga yawe yaje. Kibaza rero ukuntu ari buze umuntu akagenda agategereza agaheba. Nyuma yo guheba nibwo bagana RIB gutanga ikirego. Wenda twavuga nk'urugero rumwe rw'umuntu uherutse gutanga ikirego. Hari umuntu baherutse gutwara miliyoni 8 yashakaga kugaruza ngo yarenga miliyoni 50. Urumva baguca bitewe ngo nayo n'ingano yari bugaruzwe ariko busaba gusa. Ibi rero ni ibyaha ubona biri kugenda bigwira. Wenda nko mu myaka itatu ishize twakwifasha nk'amadosiye ahari nko mu myaka itatu ishize guhera 2021 kugera 2023 hari twakiriye amakesi. Iyo tuvuga kesi hari igihe wakira kesi irimo nk'ibyaha nka bitatu cyangwa abantu batandukanye
ijana na 17 mu myaka itatu gusa harimo abakeko bangana na 213 amafaranga yagiyemo bavuga ko bibwe ni agera kuri miliyoni 102,400 abo ngabo kandi ndababwira unabaje gutanga ikirego hari benshi bataza gutanga ibirego kuko iyo bamaze kugarura bamaze gusubiza gatima impembero basanga ari ibikorwa bigayitse bagatinya kuza kurega bitewe n'uwari we bitewe na statiye bitewe nuko nabantu bari bumufate kumva ngo umuntu wize kandi bijyama abantu bize abatarize abakire abakene abantu b'ingere zose ntabwo ari ibikorwa by'abantu runaka abatoya abakuru abashatse abatarashatse abantu bose babijyama ugasanga ari ibikorwa dusaba ko abantu bagomba guhugukirwa bakamenya ko ibikorwa abantu baramutse basobanukiwe ko ari ibintu byo gushaka kubatwara imitungo yabo hari uburyo babyirindamo ntabwo niyo mvisha ukuntu umuntu atanga miliyoni 8 ngo agaruze miliyoni 50 akabura ibyuma n'intama abantu rero bakanguke uyu mugabo Kayitare Joseph mwabonye ari buriya subwa mbere akurikiranyweho ibi byaha ni inshuro ya kenshi aho yagiye ahanishwa ibihano bitandukanye n'urukiko nko 2020 mu kwezi kwa 12 yari yahanishijwe igihano cy'umwaka umwe n'amezi atandatu mu kwezi kwa kane aza gutoroka nabyo ni kwesha icyaha cy'undi hakoreshejwe uburiganya icyaha kiza kumuhama ni ibyaha bitandukanye yagiye akurikiranwa bigera nko kuri 5 iyi ni subira cyaha nk'uko rero nabibabwiye ubwo ni uburyo bumwe bw'abantu bifashisha ubupfumu cyangwa ubuvuzi gakondo ikindi nababwiye nuko aba bantu abatugana hariho abatugana kubera ko amafaranga yabo babariye bakekaga ko ibyo bagombaga kugaruza bitagarutse bamaze kwibona hari nabandi baza kurega kuko bari bamafaranga kuko ngo bari barijejwe kuvurwa indwara runaka umuntu akaza yaranegekaye hafi gupfa urumva rero kubwira abantu ko iyo urwaye ujya kwa muganga bariya bizita ba muganga babaha biriya bintu birimo ngo utuntu tw'udufu utamenye ibyo ari byo ngira ngo banabikuvangiye byonyine byanakwicira byitwa umuti byakwicira kuko nta kintu mwabibonye hariya muze kubyitonda murebe ni amafu utazi ngo ni ifu y'iki nta formule nta composition irimo n'abantu biyita bavuzi batagira ibyangombwa bitangwa n'urwego rubishinzwe ngira ngo ubutumwa muraza kumfasha kubugeza kubo bireba kandi iyo tubivuga gutya ubutumwa n'ubwa buri muntu wese uri bwumve iyi video uri bwumve ubutumwa harya abantu bavuga ati ubutumwa n'ubwa abantu runaka akazagaruka akazasubiza gatima impembero bamaze kumutwara akavuga ati uziko burya muvugizi wari bwigeze kuvuga ubingi ubyibuka mbere ni byiza ko rubyibuka mbere ubutumwa ukabugira ubwawe tugiye rero muri ibi ubwo no buryo bumwe navugaga hari rero nabashingira ku buhanuzi abita abahanuzi b'ibinyoma bo bakoresha nabo bakurikiranwe cyane cyane icyaha cyo kwihisha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya ubuhanuzi bupfuye nabyo biragenda bigaragara kandi bimaze kugira percentage nini ijanisha rinini aho umuntu bamukangisha ikintu runaka bo bagukangisha bakwereka ngo imbere hawe heza ugomba kubitangira ituro cyangwa se bakagukangisha ikintu runaka ati nudakora ibi ngibi ntabwo uzarenza ukwezi ukunuko noneho bakagusaba ngo ituro ryo kugira ngo basengere nako bagusengera ituro ari urwaye abenshi usanga ngo Imana yamweretse ko kanaka yarozwe imweretse ko yaragiye gukora impanuka yarapfuye imweretse ko hari inkongi yari igiye gufata inzu ye hari urupfu rugiye kubaho bakamubwira ngo afite inyatsi bakamubwira nk'uwo bahuye
ari umukobwa akamubwira ati barakuzinze ati niyo mpamvu utabona umugabo kandi akamubwira ahantu ngo bamuzingiye ngo mu ishyamba giti cy'umunyinya akavuga ahantu bakamubwira ati wabuze urubyaro ati mpamvu watinze kubyara wabuze ni ibingibi barakuzinze ariko ibyo byose kiba cyishimye nyuma nuko hagomba kubaho ituro ryo kumusengera kandi ntabwo ari ituro iyo bavuze ituro wenda ugira ngo riba ryoroheje ndaza kubaho urugero muri umirwa wenda urugero rwa mbere ngira ngo hari umuntu muzi witwa Uwimana Florian waruzwe ku izina rya Miravumba yarafite YouTube channel yitwa Busafi na bizasobanuka ntimuzize uwo nguwo yarafashwe arafungwa uwo nawe kubera ibi bintu nyine mucisha kuri YouTube namwe ndaza kubagenera ubutumwa muze kudufasha kuko muri mu bantu bamamaza ibi bintu bambere pe murabyamamaza muri make murabafatanya cyaha bamwe muri mwe si mwese bamwe muri mwe murabafatanya cyaha kwamamaza ibi bintu uwo nguwo akoreshaga YouTube channel izo navuze za Busafi na za bizasobanuka ndetse na Isaro Isaro TV ese ntawaje hanyuma aza kumenyana n'umuntu wo mu gihugu cy'Uburayi amusaba ngo musengere undi nawe ati ndagusengera pe ngo arebyeho ngo abona ko bamuzinze ngo bamuzingiye mu biyaga bigari hano mu bihugu bidukikije byose bikikije u Rwanda amuhereza ibihumbi 20 by'amadolari arabimwoherereza ibihumbi 20 by'amadolari ubwo yari amubwiye ngo iki ngo natayatanga azapfa bitarenze ukwezi kwa 12 2023 ubwo yari amutwaye ate yamubwiraga ko ngo yabibonye ko ngo abamuzinze bamuzingiye mu gihugu kimwe sinshaka kugira icyo avuga akavuga icy'amajyepfo y'u Rwanda akagera ku mupaka yagera ku mupaka agashaka ukuntu yafata nimero yaho ngaho akamuhamagara akamubwira ati giyewe nabonye ahantu bakuzingiye ati narimaze kubibona ubwo akafotora amafoto y'amagufa yimbwa cyangwa iki cyangwa yahehe akamwohereza nibyo ya downloading kuri wa ati ngaha ati narimaze kubibona ati none bagiye banyirabyo bahise bamfata rero ohereza amafaranga kugira ngo bandekure ubone intsinzi bitano akabara byohereje akongera akavuga tuziko uyu muntu amafaranga yafite akajya mu gihugu cy'amajyaruguru y'u Rwanda naho akabikora gutyo iburasirazuba iburengerazuba nuko ibihumbi 20 byagiye byuzuye undi rero nawe aranegekara yandwara nkaho tagiye kwa mu aranegekara agiye kuvamo umwuka nibwo yibutse ko mu ari umunyarwanda kazi kandi mu Rwanda hari urwego rwitwa RIB aratwandikira turabikurikirana arafatwa uyu nguyu Florier wenda tuganira avuga ati umva narayariye ati byabapfu nibiribwa n'abapfumu ati aya mafaranga nkayo ngayo urumva amafaranga nkayo ngayo abakwizaniye ntiwayareka urumva ariko ikintu aba yakoresheje cyambere no gukangisha umuntu ariko usibye nibi ngibi uyu we yarakurikenwe n'ibyaha byinshi birimo amacakubiri birimo ipfo bya genocide n'uruhurirane rwabyo ariko ikintu cya mbere yakoreshaga YouTube yita umuhanuzi urumva muri bwa buhanuzi hari harabuhanurira ubatera ubwoba ngo murapfuye nk'uyu yaramubwiye ko atarenza terenza kwezi kwa 12 urundi rugero rwa kabiri hari abantu bane bafunzwe nabyo muri ibikorwa bafashwe barafungwa kese ni nyinshi ngira ngo ni muri ziriya nababwiye za muri ziriya nababwiye za 117 ni nyinshi cyane so aba bantu bose barimo ari abakoresha ubuhanuzi ziriya nababwiye niza bakoresha ubuhanuzi n'ubupfumu bitandukanye na ziriya zindi twavuze ejo na buriya bwoko bundi ubutumwa rero dutanga turatanga ubutumwa RIB hanangiriza abantu bose biyita bavuze
bavuzi ba gakondo cyangwa se abavuza bari bo bose kuko kugira ngo witwe umuvuzi ugomba kufite cyangombwa cyatanzwe n'urwego rubyemerewe nawe hari byangombwa ufite kuko ibi bintu bishyira ubuzima bw'abantu mu kaga bishyira ubuzima bw'abantu mu kaga ku rugero ko hariho nabashobora kubura ubuzima noneho n'umutungo wabo ukahababarira turihanangiriza rero bari abantu bose bumva ko bakoresha uburyo ubwari bwose cyane cyane umunsi twibanze ku buryo bw'ubupfumu cyangwa ubuvuzi bwa gakondo cyangwa se buhanuzi bw'ibinyoma bukangisha abantu bukura umutima abantu bubasaba amafaranga ngo kugira ngo ibyo bintu bikurweho ibikorwa nk'ibi usibye kuba bishyira ubuzima bw'abaturarwanda mu kaga biranabashegesha mu buryo bw'umutungo RIB rero ntabwo izatezuka ku ntego yayo kubarwanya umutaka waba wihishemo wose uko waba wita kose ntabwo tuzadohoka kukurwanya inzego za leta nk'uko duhora tubivuga zirahari ubufatanye burahari n'abaturage ubushake turabufite ubushobozi turabufite ubwenge ndetse n'ubufatanye n'abaturage rero ntabwo abo bantu ntaho bazaducikira inama tujya nuko babivamo bakagana inzira nziza wabonye nk'abari igitangaje abantu basigaye bagaragara muri ibi byaha by'ubwesukuro ni abantu b'abasore b'imyaka mike cyane abejo bari hagati ya 19 na 22 aba ni hagati ya 40 na 25 urabona ni abantu bagifite ingufu zo gukora izo ngufu rero bakazishoye mu bintu bizima byubaka pana kumva ko batungwa n'ibintu by'abandi RIB rero ikaba ishimira abaturage batanga amakuru mu bikorwa nk'ibi ngibi ubufatanye nk'ubu ngubu turabushima turabashishikariza kugumya kugaragaza ubwo bufatanye kugira ngo abantu nk'aba ngaba ibyaha nk'ibi ngibi tubihashye ubwo bufatanye ni ngombwa turabushaka kandi turabwishimira turanabashimira tukaba dushishikariza n'abantu bose ko bajye batanga amakuru ndetse bakagira n'amakenga mu buryo bagiye gukora ntibyumvikana ukuntu umuntu wakubwiye ko atanga ubukire akizinyatsi agatanga ubukire agusaba amafaranga kugira ngo aguhe ubukire urumva icyo ni ikinyuranyo ni gute umuntu avuga ngo atanga amafaranga atanga ubukire yarangiza mbere y'uko ngo abuguha nawe ukamuha amafaranga yawe aribwo bukire bwawe aho ngaho ni ukujijwa ibyo yazana byose ngo biriya ngo amahembe ngo biriya bintu murabona birimo izihe mbaraga uko mubibona mwe usibye kwangiza ibisobe by'ibinyabuzima inyamaswa kuzica mubona hari ikintu kirimo hari imbaraga zirimo hariya buriya uko mubibona mwe ariko biterwa n'ijisho urebesha turasaba rero abantu ko bagira amakenga mu by'ukuri ngira ngo izi YouTube channel izi radio izi televiziyo mwese muri kuri social media zirebwa n'abantu bo hanze zirebwa n'aba diaspora abitwa ba diaspora reka mbagenere ubutumwa muri no minsi turi kwakira ibirego by'aba diaspora babeshywa ibintu nk'ibi ngibi urugero rumwe narubahaye hari abababwira ko bavura indwara zitabaho hari n'izo umuntu ajya atinya kuvuga zimwe mujya mwamamaza ngo babakoraho rikaka urumva icyo mvuga ngo zibatera akanyabugabo ubwo ngubwo bakohereza amafaranga kuko bababwira ko ngo bakorana na bya bigo bitwara ubutumwa hanze bikarangira amafaranga bayabatwaye niyo miti bateye bagejejeho ntabwo iriya miti ari amafu sinzi ko hari ikigo cyakwemera gutwara ari amafu ngo yajyanye muri kiriya gihugu hariya ni ukujijwa kandi ntabwo babaka amafaranga makeya ngira ngo urugero mwarubonye amadolari 500 igihumbi 2000 bikagera kuri 20 ba diaspora rwose ayo mafaranga mushaka uburyo bundi muyakoreshamo
ushobora kuyashora muri mituelle de sante ukamukoza igikorwa cyiza cya charity aho kugira ngo mujye mwirirwa muyaha abantu bababeshye ibintu runaka ndetse mukahagokera muka umutungo wanyu ukagenda mukagwa mukaga kuvuga ko kubura umwanya wo kugira ngo ujye kwivuza kwa muganga ahubwo ugatanga amafaranga yaha none ugasanga abantu baranegekaye. Diaspora banyarwanda rwose ubutumwa turabageneye ni ibirego byinshi twakira kandi aba bose iyo biyamamaza biyamamariza kuri YouTube bagashyira za nimero zabo hasi hari bamwe muri ba YouTube bamwe muri mwe mubamamaza uyu munsi ntabwo ndi buvuga amazina yabo turi buze kuganira mu gikari mbabwire ko rwose ari abafatanya cyaha ku cyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi yakoreshejwe uburiganya ngira ngo niba hari urimo hano yabyumvise ubutumwa yabubonye YouTube channel rwose dufatanye duhashya abo bantu aho kugira ngo ubu tube muterankunga kubera ko ngo amafaranga kubera amafaranga yakubwiye ngo ari buguhe ugashuka umuntu ukaba umufatanya cyaha kwamamaza biriya bintu hari benshi murabazi muzi ukuntu mwajyaga mukora montage bamwe muri mwe bajyaga bakora montage ubuntu umuntu bakamuha power zidasanzwe bakamushyira ku rutaro you know birashoboka akaguruka hari akaga muzi nababandi mutembereza hejuru y'amazi ntimubazi bo mu majyepfo hari nabandi ba biburengerazuba hari n'abamajyaruguru murabamamaza pe so dufatanye rwose ibi bintu tureke gukurikira agafaranga karimo ngo koye guhaye ngo umwamamaze ahubwo ugasanga birashyira ubuzima bw'abantu mu kaga kuko hari n'abantu rero rwose hari n'ubundi butumwa nshaka guha abantu wenda b'umwihariko umuntu kukubwira ngo kuguhamagara mu izina ryawe ngo uraho urugero uwa Maria akaguhamagara uwa Maria uraho se utuye aha ngaha hari ubutumwa bwawe nkuye ikibeho ati rwose duhure Nyabugogo akakubwira ibintu byinshi bikwerekeyeho ariko biri muri domain public bizwi n'abantu benshi bitari n'ibanga akavuga ati kabisa yamenye ati jyewe rero ubu ngubu mvuye Nyaruguru ndaje nyuma y'isaha imwe akavuga ngo ageze Kamonyi isaha imwe kuva Nyaruguru wowe ntunagire ntunavuga ati umuntu ari kumbeshya ati imodoka yanjye irapfuye rero ati ohereza amafaranga esanse duhurire hano ndaza mpite nyakwishyura akohereza ngo ubwo ngo yaramuzaniye ubutumwa ngo ubwuko ngo Imana yamweretse ngo umuntu ngo ugiye kumushaka ibyo bintu kuba noneho iyo aje nko gutanga ikirego uramumaza ati se byagenze gute agasubiramo ngo ngiye none se byatewe ngiye numva ganze kuba umuntu akuzi ntabwo bituma ugomba kuba ubu abantu bakuzi bose urabazi ntabwo bazi kuba yaguhamagara izina ryawe akakubwira uwo muvi ndimwe rego ushobora no kuba uri kandi abenshi abesukabandi na abantu baba bakuzi bari hafi yawe akubwira detaye y'amagambo runaka y'ibintu bikwerekeyeho ukavuga ngo so murakoze cyane ngira ngo wenda twasoreza aha ngaha ubutumwa bwumvikanye niba hari ikibazo gihari turabaza ubutumwa twavuze n'ubutumwa rusange n'ubutumwa rusange ntabwo ukwiriye kwita ngo uri umuvuzi gakondo uyita umuvuzi gakondo mu byukuri udafite icyangombwa ugomba kuba ufite icyangombwa uhabwa n'urwego rwabigenewe urwego rwabigenewe ni rwo ruba rwamaze gusuzuma ko uriwe koko unabikwiriye no kubona icyo cyangombwa
abo bose rero bafite badafite ibyangombwa bita icyo ni cyaha gihanwa n'amategeko. Icyaha gihanwa n'amategeko ndetse usibye nibyo ngibyo gishyira kaga. Gishyira ubuzima bw'abantu mu kaga. Ngira ngo rero ubutumwa bwabo bwumvikanye muri general. Murakoze. Nabe gatso ko muvuga ko ejo hashize hari abantu nagaragaje bakurikiranye n'uwo icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi n'uyu munsi kandi niko bimeze icyo cyaha cyaba gifata igipimo kingana gute mugereranyije n'ibindi byaha bisanzwe bikorwa hanyuma ikindi cyongeraho mwatubwiye ko hari abantu b'abakomisiyoneri bakoranaga n'abo ngabo bakekwaho ibyo byaha byose mwatubwiye ko ari bitandatu ese abo bantu ngira ngo ibyo mwumvise navuze nti iperereza rirakomeje iperereza rikomeje ubwo sindi bujye muri detail y'ibindi kuko nabo baba bakurikiriza YouTube channel ariko nuko akazi nyine ko gukurikirana ibyaha kadahagaze iki cyaha kiragenda gifata pourcentage nini wenda ntabwo nari nabiteguye neza ariko kiragenda gifata pourcentage nini ndavuga ijanisha rinini impamvu gifata ijanisha rinini abantu bahisemo ku gukoresha ubu buryo kuko bazi ko inzego zirwanya ibyaha ziri maso bakava muri ibi bintu ibyaha bita violent bikoresheje kiboko aho kugira ngo aza gutere kace agutwara amafaranga mu mufuka arakwizeza inyungu agukangisha ikintu runaka uyamuhe abenshi rero wenda aho ngaho urakoze cyane kuba ubajije reka ubundi butumwa ntanga ndatanga ubutumwa bw'abo bantu bakorewe ibyo byaha batinye kugana urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ndababwira nti mwegere urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mutange ikirego nubwo mwebwe mwumva ko bisebye twebwe urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha tuzakwakira tugufashe abantu bakurikiranwe tuzabika ibanga nta uzabimenya kuko hariho uvuga ati birasebye kuba naragiye muri ibi bikorwa by'ubupfumu kandi hari ahantu mu buryo bw'imyemerere mbarizwa agahitamo guceceka agagumya gashenguka ariko turakubwira ati ngwino tera intambwe nibura abo bantu bakurikiranwe bahanwe hari n'igihe ibyawe byagaruka aho kugira ngo uceceke ugumane iryo pfunwe urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha tuzakubikira ibanga ntugire ikibazo icyo navuze impamvu bifata pourcentage nuko bazi ko iyo utangiye muri ibi byaha biri violent bikoresheje kiboko ntaho uri bucikire inzego z'ubugenzacyaha ni ibyaha nabyo bigenda kuko abantu baravuga ati ndamutse nteye umuntu kaci ntabwo nagera hariya ntarafatwa kubera ko inzego baba bazize baravuga ati baradufata ibyo aribyo byose reka dukoreshe ibyo bitubwe skoro uyamukureho buhora ariwe wizanye nagukangishije iki cyangwa se nakwijeje iki yego mwatubiye ibintu mu byaha bikorwa kuri nakorerwa kuranabukanga muravuga ko aba ntabwo babyamamariza yego byamamariza ku ikoranabuhanga nagira ngo njye mbaze ku bijyanye n'itegeko rihana ibyaha byamamarizwa nko kuri ku ikoranabuhanga nkuko mwatubwiye abantu bakoresha za YouTube channels ni social media mu kwamamaza ubuhanuzi cyangwa se kubeshyaho abantu itegeko ry'u Rwanda rikurikirana umuntu ari uko umuntu hari uwaje kurega kuko hari n'ibyo tubona wenda bitari tubona abatukana abandagazanya kandi byose bikoresha imiyoboro uyu munsi turi kuvuga ku byaha ngenda avuga abapasiteri abo ngabo nyine bashukanira kuri social media itegeko rimeze gute ntabwo okay ikibazo cyawe kibaze neza kibe specific umuntu akoresheje YouTube channels wenda afite n'uwa mwakiriye mwabisa abafatanya cyaha mu kwamamaza ibyo byaha biri gukorwa itegeko siko twabise niko biri itegeko ry'u Rwanda wenda rihana n'ibyaha bikorerwa ku ikoranabuhanga mwebwe mukurikirana ariko umuntu yaje kurega cyangwa nka RIB mushobora gufata iya mbere kubera ko mubona ko birimo ku affecta ubuzima bw'abantu buriya ibyaha biratandukanye kandi bigira n'uburyo bikurikiranwa urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rukurikirana icyaha rubyibwirije cyangwa se ruregewe hari ibyaha bakurikirana rukurikirana rubyibwirije hari nibyo rukurikirana ruregewe ibi byaha cyane cyane byo ku wise gutukana
hari giye ubyita gutukana banyira ubwite bo babyita gutebya gutebya urabiza abantu bakora gatwiko cyane cyane muri aba bantu b'ibyamamare iyo agiye gusohora album agomba kubanza bagakrea beef bagatukana nkubizi aho urwego rw'igihugu rw'ubugenza cyarwajyamo hari n'igihe twagerageje kubijyamo akakubwira toyate kugira twari turi gutebya so ubwo rero aho ngaho tugomba kugenda buhoro hato utaza gukurikirana umuntu wavugaga ko yatebyaga na mugenzi we kubera ko hari ka album agiye gusohora ibyo cyane urabizi biba muri babantu babahanzi cyangwa se mwita ba star so ibyo ngivyo ni ariko uwakwegera urwego rw'igihugu rw'ubugenza cyaha aregera icyarunaka nta cyatuma tutagikurikira izo nizo challenges zigenda ziba muri ibi byaha yego nakoze nitwa Jérôme Munyentwari Bigu TV mu byukuri nge niba ntibeshye nubwa mbere mbonye ko mwinjiye mu gufata abantu nk'abangaba ariko maze iminsi mike nakoranye ibiganiro bitandukanye n'ura mu mama uhagarariye abavuzi gakondo ariko ubu nawe yavuyeho ubu byagiye muri ministeri none y'ubuzima bwabyo mubona mutaratinze nibura gukurikirana ibintu nk'ibi ngibi ko yahoraga hanganye n'abaci birimi abagira gute bavura bakubita nababonye mu burasirazuba mu burengerazuba nk'uko wabivuze intara zose barimo mubona ikibazo cy'ambere mubona mutaratinze ahubwo ntabwo twatinze ahubwo ubu nuko ari bwo ubimenye wowe zira kese nakubwiye niza kera nuko ari bwo ubimenye ariko mu byukuri ibikorwa ntibitangazwe ni byinshi kandi abahanwa abakurikiranwa n'inzego wenda itangazamakuru ritabimenye ni benshi gusa ubu ngubu nuko twari twahisemo kugira ngo tugire n'ubutumwa dutanga kuko usibye kuba ibikorwa nk'ibi ngibi biri kwafekta ubuzima bw'abantu byageze no mu binyabuzima bitivugira abantu babivugiraga umuntu agakurikirana ngira ngo wenda hari n'abakurikirana ntimubimenye kuko wenda mu mboni zanyu mubona hari uko mubibona murabizi ariko ntabwo twatinze nta n'impamvu yatuma dutinda kuko akazi k'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha tubyuka dukora tuba tugiye gukora ibintu bishingiye ku nkingi eshatu ari ugukumira ibyaha gutahura ibyaha no kugenza ibyaha muri uru rwego rero tukaba turi mu gukumira dutanga ubutumwa hari ababikora ariko ukabona bo bafite ibyangombwa abandi ntabyo bafite ku buryo bavata urugaga rwaratwakiriye minisiteri iratuzi ibi bintu byanze bikora abakora ibikorwa nk'ibi ngibi murabihuza mute ko ibi bintu n'ubundi biri mu muco mwamugiye kubangamira iterambere ry'umuco kuko byahoze ntabwo ari ukubangamira umuco n'ababikora n'ubikora wese ufite uburyo ubikoramo ugomba kubikora mu buryo bitazana icyaha cyangwa mu buryo bitari bugongane n'amategeko wowe niba ufite icyangombwa ukizeza umuntu ngo ugiye kumuvura indwara udashoboye yarangiza akagwa iwawe ukajya gukora operasiyo burya no kwa muganga burya abaganga bose ntabwo bakora operasiyo tuvuge kubaga hari specialization buri muntu aba afite ntabwo umuntu ushinzwe medicine generale ushobora kuvuga ngo agiye kubaga umutima aba nabo nuko ufite niba barakubwiye urakora ibingibi hari n'ibyo utagomba gukora ni ukuvuga ngo ugomba gukora mu buryo butaza kuguhuza n'amategeko cyangwa butakugonganisha n'amategeko ko twumvise muca amarenga ku kudutaro amazi kugenderaho abantu baravuga baterwa haradutuburiye nanwe numvise muziga nyine abantu bashobora kuvuga bati abantu barifite ubwo buhanga ntacyo mubakoraho kuko ubwo wazize nanjye ndazikanye ibyo ntabwo nshaka kubijyamo cyane sicyo cyatuzinduye yego bijyanye n'abantu bitwaza ubuhanuzi mwaba mwarafashe bangahe hanyuma mubijyanishe n'abantu bitwa abarangi niba ari abarangi sinzi barungi sinzi maho ngaho nabo bafite uko bavura bavuga ko bavura abantu bifashishije imiti gakondo
harimo kandi hari n'ababadafite ibyangombwa se bo hari ubutumwa mu bagenera cyane ko bivugwa ko ari n'idinirizwe mu Rwanda murakoze nabwo umbaje abahanuzi ngo ni bangahe hari urugero na guhaye hari n'undi muzi ejo bundi wende mibare naza kwikusanya nkaza kwiguha ariko barahari nabo abakurikiranwa hariho ndetse na nibi bya byo kwihesha ikintu cyo gakoresha uburiganya hariho abapasteli nabo bagiye bagwa muri ibi byaha murabaza imitsi ishize nabakoraga nk'inkuru sibyo ni muri urwo rwego rwose nubwo waba uri kanaka ufite ibyangombwa bikwemerera ibi ngibi ukora ibyo ngibyo ntabwo ufite icyangombwa kikwemerera kubakora ikinyuranye n'itegeko uwari wese icyangombwa waba ufite cyose kinyuranye n'itegeko ntabwo itegeko ryabura kugukurikira abo rero wavuze nabo nawe ntabwo yemere gukora ikinyuranye n'itegeko ryaba ari idini runaka naryo ntiryemerewe gukora ibinyuranye n'itegeko ryaba ari umuvuzi gakondo nawe ntiyemerewe kuba yanyuranya n'itegeko kuvura niyo mpamvu ubona nyine ministeri ibishinzwe igenda ibishyira ku murongo abita abavuzi gakondo bakaba bazwi bagaguha ibyangombwa bitewe n'ubumenyi ufite n'ibyo ukora n'ibyo uvura koko ntabwo bavuze ngo uwita umuvuzi gakondo wese niyo mpamvu ministeri yafashe inzira yo kuvuga ngo ngiye kujya ntanga ibyangombwa nuko yabonaga ko hari kitagenda kigomba gukemuka iryo jambo ryaba riremereye si ntangiro gusa umuntu wese unyuranya n'amategeko arabiza ukuboko kuboko kubutabera kumugeraho igihe icyo ari cyo cyose aho yaba ari hose ntabwo ari jyewe ubabwira icyo navuze hano waba uri uwanyawe waba utari uwanyawe upfa kuba utanyuranya n'itegeko sibyo unyuranya n'itegeko itegeko rirahaguruka rikirwanirira yego hanyuma hari ikindi mwavuze cy'ubuhanuzi ubuhanuzi bw'ibinyoma yego ubuhanuzi bw'ibinyoma muri rusange ni ubuhe ikinyoma ntuzi icyo ari cyo si ijambo ry'ikinyarwanda ikinyoma bivuga iki ni ibyo igisubizo ni icyo ubuhanuzi bw'ibinyoma rebu ubona ishingiye kuri icyo nyine wavuze twese ntituzi ukuri se sibyo ndabona utanyuzwe ongera ubaze basi ongera ubaze mu buryo hari uburyo bw'iyobokamana mwakoze yego mu buryo bw'iyobokamana ubuhanuzi bw'ibinyoma abiyitirira sibyo ingero twaziguhaye wa muntu wise umuhanuzi agahanurira akantu akamubwira ati ugiye gupfa urwo ni urugero rumwe ati nudatanga $20,000 by'amadolari ntabwo uri burenze ukwezi kwa 12 k'umwaka w'2023 akamubwira ati wowe abantu uburwayi rwawe bakuzingiye ahana kandi ubwo yabicishije mu buhanuzi urwo ni urugero rufatika akayamutwara ayo yose murakoze rero ndabona nshobora kuba nageze ku nyota y'ibibazo byanyu murakoze ikindi mwakoze kwitabira ubufatanye rwose buzakomeze mwagize neza sante. Ndakubaza amatara ari mu hanari he? Amata. Ah, ubu bebe no wa moyo ta. Bebe ya moyo kandi arasinze. Bebe ya kuna moyo na wose ka yafungura fije. Ndakubwiza kuri pe. Baba ya moyo kumaje da ka. Unyina nyiro mwana.
muganga yamutegetse kunkura ku mata ati umwana mata yamutereke bato kumva icyo gihe niba nkubeshye tizisa nta muntu ndigeze nkoza mu kanwa uzoma ku here yubura na abaya nakarakaraka aya nakaramata araryoshye amatape azoma mu bibe amata yigo gute yitwa top milk ariko rero si ngombwa kuyira yafunguru ya anyway Top milk mamata y'inka yuje ubuziranenge akaba abereye abakuru n'abatoya aboneka muri supermarket no muri butike zose mu gihugu ibyishimo byawe biterwa naho wasohokeye umutuzo wawe ugaturuka mu mba mutima kubera kuruhuka neza nge nguhitiyemo Nende Hotel kuko niyigufasha gutuza utekanye kubera ko ariho uruhukira ukamera nk'uri muri paradizo Nende Hotel tugufitiye ibyumba byiza bifite igikoni cyihariye uruganiriro ubumeze nk'uwibereye iwawe restaurant yacu nigaruka wiyongeze ngwino ubone ibanga ryacu rihuruza amahanga inkoko ifirobwa ako kanya igiti coffee shop ibyumba by'inama aho gukorera ubukwe tunagukorera kandi outside catering nta mayobera hari kuko ni muri Gatsibo Rugarama ni ku muhanda neza neza wanaduhamagara kuri 0788 75 79 0 cyangwa ukatwandikira ugakoresha reservation